Zange ndi busy iby'iyi minsi nge mbitwara easy bakomye verse barabunda ibaze denzanye mbunda papa flow nyiri myuka this boy kumutima we go band them disturb them niba hamwe ntituraza we be hustling since day one kugisi n'ubuhara cyasha ndacyari bad man ndacyari gusoza gukurikirana Vuga Time TV aho herereye hose haba mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Kuri mikoro turi kumwe na Emission nkuko bisanzwe twigenda twizengurukira nabazaniye umusana ariko banze kandi subscribe and share and comment tujye tubana buri munsi. Nabazaniye umusana ariko muramubona nyambabwira buri munsi ngo nzaza mbatamo abantu babahanze birenze byatari mukamakanya ako mani banze bibwira yeah ndi kugisi Zange ndi busy iby'iyi minsi nge mbitwara easy bakomye verse barabunda ibaze denzanye mbunda papa flow nyiri myuka this boy kumutima we go band them disturb them niba hamwe ntituraza we be hustling since day one kugisi n'ubuhara cyasha ndacyari bad man ndacyari one ndacyashaka don ndacyashaka mo this boy kuri move Scott Pro kuri beat yo is your boy S to the Ishan is papa flow the Anton King aka the heavyweight MC YBP the young black panther you know what it is. Nagiye mbabwira kenshi ko nzaza mbazanira abasani bigiye bitandukanye ariko iyo ndirimbo murabizira nazwe yari amama yano hanze je nababwiye ngo ndabatamo buri munsi mbabwira ngo ndaza mbatamo abasani birenze mugahakana man ariko ngiye ndashaka kumenya abasani ndashaka kumenya ubuzima abasani nimwe mubaye mu nyuma yo kuba muri abasani cyo kintu ushaka kumenya ubu ngubu inyuma yo ko muri abahanzi mubayeho ni ibisanzwe natwe turarya tukanywa tukaryama tukajya muri toilette tugashaka abagore tukabyara igihe kikagera bagaburetse gato aravuze abasani mubyara cyane mubyara birenze urugero ese nitwe tuba dufite abana benshi kurusha abandi oya manza hageze atera inda nicyo kintu nasanze yemeze nka koperative ese gutera inda ni bibi oya gutera inda si bibi agasanga yarara umwana nyine ntabwo uvuga ngo arano wari umwana wanjye kareko arano wari umwana wanjye rimwe nibwo nabonye umuntu ugate ngiye mfite abana nta rugwari naho nkambangaza muri amba ntekereza bose si bo barabawe pfa kuba ubemera pfa kuba utabahakana pfa kuba ubamenyera ibyo bakeneye bose n'abana bawe bro bose twese ni turi abana b'Imana arabemera kabisa aravuga ati harama afite umwana nahariye byose nta kibazo kabisa ariko ntago arabanzi gusama hari ibintu nyine abantu bajya biteranya bavuga ngo abahanzi ngibi nibi bose n'abashoferi ngo ntibagira abana benshi n'abakamera mwanya w'amotari aba DJs bagira ngo abana benshi abamotari byose mani n'ubuzima busanzwe mani ntacyo ikintu cyadanje abahanzi bagira abandi bantu wenda baba batagize ni kukurikirwa n'abantu benshi nuko twebwe ibintu byacu abantu barabimenye nyine tu abantu baba umuntu baravuga ngo iyo umuntu abaye muhanzi ahageze hose nyine abakunzwe ubu nk'ubuzi ngo bano bagize abantu bahinguka byatuma tudakora kubera ko bakubonye bahita batangira bagasara ntago umuntu abakunzwe gusa abananzwe hari n'ababa bakwanga umenywa n'abantu benshi cyane nyine tu nicyo cya mbere muri showbiz ubwo baravuga ngo hari abagukunda hari n'abakwanga ntago buri wese abavuga ngo ngiye nishimiye uriya muntu ibyo arimo ndabyishimiye kuko reka tubare ngiye nawe ndatwarakuranye na runaka mwarakuranye ariko runaka nabona uri gutera imbere azagira ifitini urabizi nta fitini rije ribura muri iyi showbiz bibaho cyane bibaho mujene muri hiringa ntago maze iminsi ubibona si ibyo abajene barimo ngo njewe ngo nigishije ngo Riderman ngo nijya mwije muri game Riderman ameze neza ateye imbere ni ikibazo imbere habiki iyo uteye imbere umuntu atangira kukugenda avuga ati wa muntu mwabaga muri kumwe y'umusize abigira ikibazo ngo ubungubu nta kimvugisha nta kigira gute kandi mwana umuntu nyine tu ufite ibindi byo kwitaho na ese twese turano babagabo no ese ngewe najya kwita ku kundi mugabo nanjye ibyanjye ntarabyitaho tuhari ufite umwana wa mupeti wawe ukeneye icyo gihe kwitaho cyangwa ufite sheri tuba ko ngoko none uri no muri business zawe urabizi music buryo nta muhanzi ukunda kuboneka muri iyi show bizaze ko umuhanzi bari kwirukanka ubu nawe mukanya turi kumwe hano mukanya ntago buhari mukanya ndakumva ari za ntuze ahubwo mfite session mukanya ugiye kujya muri studio ahubwo sinabivuze ko umuhanzi ahora na porote ubu ugiye kuri coding mukanya ntuhari nase siko kazi
ko mwana showbiz yanjye nabonye imihanda rero hari ukuntu njya nyirukanka ejo ndari umusani twahoreye muri Karabaye baza ari muri Karabaye ubwo yari yagiye gushaka location uriya nazashutinga location Karabaye yageze hagiye gushaka location yibi cyangwa yagiye kwegera abafana none nagiye kibaho cyo kwegera abafana ariko hagiye cyo gusuhuza abafana da mukanamenyana ariko biriya nibyo byiza bibaho ariko nageze baravuga ngo dore umunyamakuru twemera abantu se ndazwe kandi nzi ko handi ariko tujya tutamenyana burundu nyine nese reka nkubaze iyo ukoze ikiganiro kikarebwa n'abantu 30,000 cyangwa 50,000 abo bantu bari abantu benshi cyane ku buryo byanga byakunda abari ahantu bugomba kugira ugasanga abantu barakuzi ugarutse kuri ako kantu nuza akantu ka traininze Scovia yagiye gusura umuturage mu cyaro akamubwira mama ntago nkuzi ntago yamwihakanye wumva se ntago amuzi kuko ntago igihugu cyose ariko kiza abantu ntago abantu bose bakuzi hari Bruce Melody ashobora kugera ahantu ugasanga hari umuzehe wicara yaraba wibere ku gikamba n'urwagwa rwiwe cyangwa ikigage utamuzi ugiye kureba hagati y'umuntu udakoresha showbiz uramubaje ngo uranse yakubonye none se kandi nibizakubabaza ntago kujye wagira gahindura avuga ati aguriye uvuga ati nuko adakoresha showbiz yenda umwanya ndayikoresha cyangwa urayikoresha cyangwa runaka arayikoresha niko tutazi cyangwa tuvuga umuhanzi runaka cyangwa tureke Scovia kuko Scovia azwe na bamwe nazwi n'abakecuru n'abasaza ko nge ntago nkunda ibiganiro by'abantu nyine ako nge ntago umuzi ntago muzi etse ngenda muzi ko mwumva nyine ko twese dukora akazi kamwe kuki ku muntu akitangaza ngo wumva umuntu ese ubundi kumenya umuntu nge ntago muzi nyine tugiye Scovia simuzi mbese nibyo uri umusani sibyo kubera ngiye nkoresha umunwa nyine ni nkuko navuga ngo Melody ntago muzi kuko ntago arambira umutumirwa ngo dukorane uretse ko njya kumva nkumva abantu bavuze ngo umuntu witwa Scovia ariko simuzi ndari umurana akoresheje urabizi mu ndirimbo nyine mu basani sibyo marana namaje ngo kuki utagiye gusaba nuza inoboro nuza kuki utagiye kumusanga ngo mukorane arambwira umusani yarambwiye ati jewe ndi umusitari ku giti cyanjye nawe ni umusitari ku giti cye kuko ejo nawe azajya gusaba support undi muntu nuko nanjye nagiye kuyimusaba nta musitari uhari rero hano hanze kuko twese dusaba na support twese turi abasitari ngewe nta muntu nsaba support mvuga mu musitari cyangwa umuhanzi ugiye kumusaba support reka mbanza nkwereke ikintu hari ibintu bitiranye wowe ushobora kuzajya gushaka gukorana indirimbo n'umuntu sibyo kugira ngo umenyekane sibyo ntabwo gukorana indirimbo n'umuntu kugira ngo ntabwo aricyo gituma umenyekana nyine tu ahubwo gukorana indirimbo n'umuntu wowe ngewe nshobora kuvuga ati iyi ndirimbo byanga byakunda hakeneyemo umuntu umeze gutya na gutya icyo nicyo kintu ngewe nshobora gusabira umuntu ukora nkumva kuntu Bruce Melody aririmba nkavuga ati iyi ndirimbo nanditse indirimbo nariko arabura umuntu nakaririmba niko numva indirimbo n'uwo nta wundi niyo mpamvu vuga ngo nta musani uri mu Rwanda ntago vuga ngo support gucyane n'iki nuko numvishe ari ufitinga mu kuko nanjye hari man noze ngiye ntabwo umuntu amamagara akumva akavuga ati man izi kuntu aririmba kuntu arapa cyangwa nagira gute yafitinga muri ino ndirimbo nibyo ngibyo bigomba kubaho ntago ari gusaba umuntu korabo gusa just ngo nese ubu wajya gusaba Diamond korabo ukamuzanira ibinimba cyangwa ibishakamba ngo bari byo aririmba yajye ntabwo ari wumva indirimbo ayifitinzemo umva ati Diamond ijwi rye riba birenzemo hano cyangwa se bitewe nuko muri inshuti muhuza muri abajana Melody akunda kuvuga ati ngiye ntago njye nkorana n'umuntu indirimbo kubera ngo nyine kuntu meze ati ngiye kujya nkorana indirimbo n'umuntu bisaba kuba twahuje kwanza mbere tubanze tuba inshuti mbere y'amaproje uko tuzagenda duhuza bose hari abantu b'inshuti mane b'abahanzi b'inshuti bya danje hano muri showbiz batuzi ariko tukaba tubona nta ndirimbo barakorana kandi bamaze igihe baziranye bagendana sibibaho ariko nyine showbiz nawe urayibona uzimpa ariko irimo amatiku menshi cyane umwe batarakora nk'indirimbo ngo yumve ngo uyu muntu indirimbo uyu umuji wanje yajyamo urabizi sibyo wenda urugero hagati yaho niho bari twikomereza kuri vuga Time TV
dukomeza inoza yacu nakubazaga ku kintu kijyanye na showbiz nyine nawe urabona muri iyi mihanda harimo amashyari mwana ariko nubwo tuvuga harimo kantu k'amashyari ukuntu ngewe ibyo biboro by'amashyari ngewe ntabwo ngewe njya nkunda kubivuga cyangwa ngo numva ari ibintu wagenderaho ndetse rega abantu bajya bamenya ko nyine yitwa showbiz na show business ni business tuba turimo na akazi igihe cyose rero ukora akazi ugomba kuba ufite abo muhanganye mwana mishyari mwana byaza mishyari ishyari se n'iki erega ntaga amashyari yose aba ishyari ryiza niribi erege ngewe nawe nimba dukora akazi kamwe ngomba gukora uko nshoboye kugira ngo ngewe mbe ndi hejuru ngira abakiriya cyangwa ngira ibikorwa byanjye bikonsomwe kurusha ibyawe iyo ntago numva ko ari ikibazo we nimba ubonye ko umuntu ewana arimo aravuga ati nimba aciye inyuma wari uri gutegitikira ko umuntu agaciye inyuma nawe akajya kugitigita ntubifate nabi nta mutima mubi cyo nicyo kibazo rero nje nabonye akazi bwa mbere twajyanye nyenda twakoranye diro twese turabasana wowe unyuze inyuma ngo turadufaranga nyuma y'icumuhaye nje gabanya ukureho gutya umayangaya ndayafatanayo hari ikibazo se hari ikibazo muri showbiz ari ikintu harimo akantu k'ishyari ukuntu nyine nge bagabona nje wazagiye mu bamotari mu makoperative ukumva ukuntu biba bimeze motari ntabwo ryabura wazageze mu macuruzi w'umuceri cyangwa ibirayi ukumva ko nabo bavuga ngo harimo amashyari ngo ni iki n'iki muri roko n'ahantu hose brother man none se ni ahubwo mwebwe muri showbiz nuko mubona aho muvugira nyine tu n'abacuruzi b'ibirayi bakabumva nuko abacuruzi b'ibirayi mutabumva n'ibishyimbo bose tubageraho tukumva uburyo biri kumera byose ariko usanga abantu bari mu ishyari nyine ugasanga umuhanzi ari kuvuga umuhanzi mugenzi we ngo ngewe ngo wazamutse nkureba wese ntaba yaramurebaga ese ko yamurebaga nyine nimba yigiriye hita ako kanya akizamukira yaretse iryo shyari agatuza kaba atamuteyeho content ngo amuganire kuvuga ko umuntu yazamutse umureba ni ishyari ariko nako nakabazo rese reka tuvuge uravuze ngo wavutse nkureba nanjye aba bose bazamutse mbareba aba bose nabo bagiriye ishyari abo bose bavutse muri za bibiri nabo bagiriye ishyari akakaye bose bazamutse mbareba ubwo sibyo ni ishyari rero n'umuhanzi Mpano mu Rwanda Mpano turi kumwe ako kanya buriyo tujyanye nk'ahantu tugasohoka ukagira kuvuga ati ngo taye njyewe nta muhanzi mani njyewe ngirira ishyari nta narigirira ariko n'uwavuga ngo nazamutsa ndeba ntabwo nabigiraho ikibazo kuko ndetse ntaba yandebaga simba nirirwa ku mateleviziyo ndeba se urinde kuvuga umuhanzi sibyo ese ubundi ni heba bavuga ko bamurebaga ni hehe none se baramutse tukureba ku mateleviziyo tukubona ati narakubonye uzamuka urundi ishyari muri mu buhanzi ni nko kuvuga ngo urabona kano kantu umuntu ajya avuga ngo umuntu ni umukire ndajya kukubwira ngo uri umukire se ari amafaranga yawe ngo tujye tuyasangira nanjye ngwita boss nicyo kibazo nyine n'umuhanzi ntabwo navuga ngo ndagufana yewe nakwita boss gute utambi utagize uvuga ati ngende boss kuko mbaye boss kakanya okay uri umukire ariko ntabwo navuga ngo uri boss okay hasi ubundi uri ahubwo mwamagaye ashanye ntabwo nabura ibyo nkize ubundi namagaye mu boss mu izina ariko mwana ngo uri kunyitunga mu izina ryanjye ese siko witwa urarikuro kandi ryo mama wawe yakwise arashaka kwikora abo arashaka kuzayitwa boss gusa ashaka ngo banyite boss nyine mfite amafaranga safite abakozi se ndamubwira njye ntabwo ndi mu bakozi babyibuke nye twa turi kumwe ntabwo ndi abakozi be bajye bamwita boss nyine neze icyo kintu mvuga rero muri showbiz tunasoza wagira icyo ubwira abakunzi bavuga Time TV cyo nababwira no gukomeza gushyigikira umuhungu mukore subscribe mukore share ama comment mwana mujye mubihereza ibiganiro mu sharing abashuti banyu sharing abavandimwe banyu abantu bose babibone umurare ko yakiboneramo make nk'ubu ngubu nimutabireba ngo ntabwo ari buntemo ngo uko mubirebye mwamba bari mukabireba nanjye nkabona ukuntu ninywera indi mitsingi ya kabiri ngira icyo babwira kuri channel yawe nsoza na subscribe bajye kuri channel yanjye yitwa Shan Easy Music bakore subscribe bajye kuri Instagram yitwa Shan Easy Official bamfollowing bajye kuri TikTok ni Shan Easy Official bamfollowing bajye kuri Twitter cyangwa se X bamfollowing Facebook naho Shan Easy Official hose kabisa yep mbashimira mwese mukurikirana Vuga Time TV aho muherereye hose haba mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda kora subscribe and share and comment kugira tubana buri munsi mu biganiro byacu ngiye mwari muri kumwe banyita Emmy Stone